Tips House Academy gahunda y'amategeko y'umuhanda ibibazo n'ibisubizo test ya 18. Ikibazo cya mbere. Nubundi turacyari mu byapa, reka duhere kuri iki cyapa. Ikibazo cya mbere kiragira kiti iki cyapa kivuga A. ikoni iburyo cyangwa se ikorosi iburyo. B. akazamuko gashinze cyane. C. akamanuko gashobora gutera ibyago. D. B na C byose ni ukuri. Iki cyapa gisobanura ikoni iburyo. Bivuze ngo uzakibona uzatangira ugabanya umuvuduko gahoro gahoro kuko ugiye kugera mu ikorosi. Ikibazo cya kabiri. Iyo umuhanda ugabanyijemo ibisate bibiri kandi ugenderwamo mu byerekezo byombi, umuyobozi abujijwe A. kugendera mu gisate cy'iburyo. B. kunyuranaho. C. kugendera mu gisate cy'ibumoso. D. ibisubizo byose nibyo. Hano igisubizo ni C. Nimba uri kugendera mu muhanda ugabanyijemo ibisate bibiri ariko ukaba ugenderwamo mu bice byombi cyangwa se mu bisate byombi cyangwa se mu byerekezo byombi by'umuhanda, icyo gihe uba ubujijwe kugendera mu gisate cy'ibumoso kuko buri gihe dutegetswe kugendera mu gisate cyangwa se mu cyerekezo cy'iburyo. Ikibazo cya gatatu. Icyapa kimenyesha kugendera mu muhanda ubisikanirwamo gifite A. ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. B. ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. C. ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. D. ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. mu ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. Murabona ko A, B na C hano birasa, ariko ugomba kwitonda kuko hoho ubuso muri B ubuso ni ubururu ntabwo ari umweru, kandi ubuso bwa kiriya kimenyetso buba bugomba kuba bwera. Ikibazo cya kane. Icyapa cyerekana inzira y'amatungo itegetswe giteye A. uruziga mu buso bw'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ry'umukara. B. uruziga mu ibara ryera, ishusho y'inka mu ibara ry'ubururu. C. uruziga mu buso bw'ibara ry'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ryera n'ikirango cy'umukara. D. mpande eshatu mu buso bw'ibara ry'umweru n'ishusho y'inka mu ibara ry'umukara. Bibutsa ko bino byapa biba bigizwe na mpande eshatu. Bino byapa bimeze nk'ibimenyesha cyangwa se nk'ibidusaba kwitondera ikintu runaka, biba bigizwe mu ishusho ya mpande eshatu, ubuso buba busa, ubuso ariko mbese kuvuga kugira ngo ntabakopeza, ariko umuzenguruko uba usa umutuku. Ubwo hano muhita mubibona ko igisubizo cya nyacyo ari D, kuko icyapa cyerekana inzira y'amatungo itegetswe kiba kiri mu ishusho ya mpande eshatu, mu buso bw'ibara ry'umweru n'ishusho y'inka mu ibara ry'umukara. Ikibazo cya gatanu. Icyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni kirangwa na. Nibutsa ko ibyapa bibuza ndetse n'ibitegeka biba biri mu ishusho y'uruziga, cyangwa se ntituvuga uruziga mu gihe umukobwa akunda kwitwa ni ingasire, gusa uruziga niko turi gukoresha mu mategeko y'umuhanda. A. ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umukara. B. ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. C. ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano icyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni kirangwa na. Kirangwa n'ishusho y'uruziga,
ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara. Ikibazo cya gatandatu. Ibyapa biburira n'ibyo gutambuka mbere birangwa. A. Ishusho mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango mu ibara ry'umukara. B. Ishusho mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango mu ibara ry'umukara. C. Ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango mu ibara ry'umukara. D. Ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango mu ibara ry'umukara. Igisubizo cy'ukuri ni A. Ibyapa biburira n'ibyo gutambuka mbere birangwa n'ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura. Iyo tubona mu ibara ritukura, ubwo ni umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ikiranga cyangwa se ikimenyetso mu ibara ry'umukara. Ikibazo cya karindwi. Ibyapa bibuza n'ibitegeka bikurikizwa gusa. A. Mu masangano. B. Mu bimenyetso bimurika. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni D. A, B, C byose nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Impamvu ni uko ibyapa bibuza n'ibitegeka bikurikizwa buri gihe ubibonye, uba ugomba gukurikiza icyo bigutegeka cyangwa bikubuza. Kiretse gusa iyo biri ahantu hari umukozi ubifitiye ububasha, ukaba wabasha noneho icyo gihe gukora ibyo umukozi ubifitiye ububasha agiye gukora, ntukurikize ibyo icyapa kivuga. Ikibazo cy'umunani. Ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi A. ko hari icyago. B. icyago kidasobanuye ukundi. C. imiterere y'icyago gitunguranye. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndibutsa ko ibyapa biburira ari bya bindi biri mu ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'ibara ry'umweru n'ikimenyetso cy'umukara. Biba nibyo byapa biburira. Biriya byapa bibereyeho kumenyesha umugenzi ko hari icyago. Ikibazo cya cyenda. Ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha A. ibitegetswe byihariye gusa. B. ubugenure cyangwa amarengamategeko rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo ibyapa by'inyongera igisubizo ni B. bimenyesha ubugerure cyangwa amarengamategeko rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. Muri ryo hano twatanga nk'aherekana yuko ari aho imodoka zagenewe guhagarara akanya gato cyangwa kanini, cyangwa se ibyo twakita nka parking, ugasanga icyo cyapa kirahari ariko munsi bashyizeho ikindi cyapa kiriho agafureshi kareba hejuru kanditseho ngo 50 m. Ibyo bivuze ngo hari parking, ariko iyo parking ntabwo iri aho ngaho aho icyo cyapa kibona, ahubwo iyo parking biri muri 50 m. Ikibazo cya cumi. Ishusho y'icyapa kivuga ugukikira bitegetswe ni mpande eshatu. B. uruziga. C. urukiramende. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ishusho y'icyapa kivuga ugukikira bitegetswe ni uruziga, kuko iyo tuvuze ibintu ngo ni itegeko, buri gihe ujye uhita wibuka yuko ibyapa bitegeka biba mu ishusho y'uruziga. Ikibazo cya cumi na rimwe. Icyapa kivuga icyerekezo gitegetswe kigizwe n'ikirango cy'ibara A. mweru. B. umutuku. C. ubururu n'ikirango cy'umweru. D. umukara. None se kuri wowe icyapa kivuga icyerekezo gitegetswe kigizwe n'ibihe birango? Igisubizo ni C. ni ubururu n'ikirango cy'umweru.
ikibazo cya 12. Iki cyapa cyo mu muhanda kirambuza kunyuranaho ibumoso, kitegereze neza dusanzwe tukizi. A. Yego. B. Yego, iyo ufite umuvuduko wa kilometero 90 mu isaha. C. Oya. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni yego, iki cyapa dusanzwe tukizi ko kibuza abantu kunyuranaho. Ikibazo cya 13. Umuhanda urombereje w'ibice byinshi muri kureba mu ifoto. Ndashaka kunyura kuri izi kamyo ebyiri mu gihe gito ibumoso icyarimwe biremewe. Mubanze mwitegereze ifoto neza kugira ngo musubize. Urabona ni umuhanda w'ibice byinshi kibigera kuri 1, 2, 3, 4. Ikamyo ya mbere mu gice cyayo, iya kabiri mu gice cyayo, ndetse wowe nko muri iki gice urashaka kuzinyura mu kindi gice, urashaka kuzinyuraho kugira ngo ujye imbere uko ziba ziri kugenda gahoro. Ese biremewe? Yego. B. Oya. C. Yego bikorewe ibumoso. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni yego, izi kamyo zose uko ari ebyiri wemerewe kuzinyuraho. Ikibazo cya 14. Umuyobozi w'ivatiri, iki cyapa kivuze iki? Murebe ifoto neza. Dufite n'ivatiri y'umukara iri hakurya y'umuhanda, inyuma ya zebra crossing cyangwa se inyuma y'inzira y'akayira k'abanyamaguru. Dufite ku ruhande rw'iburyo icyapa kibuza cyangwa se gitegeka, nawe ko bibuza n'ibitegeka birimo biri mu shusho y'uruziga, umuzenguruko ari umutuku n'ikirango cy'umukara n'ubuso bw'umweru. Murakibona cyanditsemo 5 na T. Hanyuma ku muyobozi w'iriya vatiri iki cyapa kivuze iki kuri we? A. Kiramubuza gutwara ku muvuduko utarengeje kilometero 5 mu isaha. B. Nta burenganzira kimpa mu gihe gikurikizwa ku binyabiziga bifite hejuru ya toni 5. C. Ntacyo bindebaho mu gihe bireba gusa izipima toni 5 no kurenzaho. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mu by'ukuri kuri wowe witegereje n'ibintu tumaze igihe dusubiza n'amategeko y'umuhanda make tumaze kumenya ku matesite yose twarebye, urabona iki cyapa kivuze iki kuri mu muyobozi cyangwa se umushoferi w'iyo vatiri? Iki cyapa ntacyo kimurebaho mu gihe bireba gusa imodoka zipima toni 5 no kuzamura. Kandi uretse n'iyo kitari kuba ari icyo, iki cyapa ntacyo kimurebaho kuko icyapa kiba kireba umuntu uri mu cyerekezo abasha kurebana nacyo. Uriya rero ko ari mu kindi cyerekezo, ntabwo iki cyapa kimureba. Ikibazo cya 15. Ndashaka gukata iburyo, biremewe? Murebe ku ifoto. Dufite imodoka hano, ni ivatiri rwo turi kureberaho. Dufite icyapa hariya mu kuboko kw'ibumoso kivuga yuko ari itegeko kugendera iburyo, murakibona cy'ubururu mu kuboko kw'ibumoso. Icyapa cy'ubururu kirimo ikirango cy'umweru. Hanyuma hano hino naho dufitemo ikindi cyapa kivuga ko gukatira iburyo bitemewe, uvuga ngo kuva muri uno muhanda ukajya iburyo. Kiriya cyo hirya cy'ibara ry'ubururu n'ikirango cy'umweru kivuga ko uno muhanda ufite ibice bibiri, ariko twemewe kugendera mu gice cy'iburyo. Ntabwo ari ugukatira mu muhanda w'iburyo. Oya, ni ukugendera mu gice cy'iburyo cy'uyu muhanda turimo. Ariko iki cy'iburyo kiravuga ngo ntabwo twemerewe gukatira muri uyu muhanda w'iburyo. Hanyuma feruje nayo tuyirebye, hano turita ku bintu byinshi. Harimo ibara ry'umutuku ryerekana yuko irimo agafureshi kerekana yuko abantu bari gukatira mu muhanda w'ibumoso batemerewe, kubera ko umutuku uvuga yuko abari gukatira ibumoso bagomba kuba bahagaze. Hanyuma dufitemo irindi bara ry'icyatsi irimo agafureshi rivuga ko abakomeza umuhanda bagomba gukomeza bakagenda. Witegereje neza rero, turabona ko no hirya muri no ruhande rw'iburyo harimo ikindi cyapa kiri mu ibara ry'ubururu n'ikimenyetso cy'umweru kivuga yuko ari itegeko gukomeza abantu bagenda. Byo bumenye kiriya cyapa bivuze ngo ntabwo wemerewe gukata iburyo, bivuze ngo ni itegeko gukomeza umuhanda. None se ko nshaka gukata iburyo biremewe ukurikije nibyo tumaze gusobanura? A. Yego. B. Yego ariko nyuma yo guhagarara. Se ntago byemewe.
D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri ni C. Ntabwo byemewe. Ugendeye ku byo dusobanuye byose, urabona yuko gukata mu gahanda cy'iburyo bitagize gute bitemewe. Ikibazo cya 16. Umuhanda wambukiranya inzira ya gari ya moshi. A. Nuwo mparitse hano, hari umuhanda wambukiranya inzira ya gari ya moshi turimo turawubona. A. Nshobora gukomeza nkambuka umuhanda kubera ko uruzitiro rufunguye. B. Ngomba guhagarara munsi y'itara ry'umutuku ryasa. C. Ntabwo nakomeza urugendo rwanjye, ngomba guhita mpagarara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Ngomba guhagarara munsi y'itara ry'umutuku rimyasa. Nubwo uruzitiro rufunguye, ariko harimo itara rimyasa, rya itara ritwereka yuko tugomba kwitonda ku buryo budasanzwe. Yari kwitonda gusa riba ari umuhondo, ariko nimba ari umutuku myasa, ni ukwitonda mu buryo budasanzwe. Ubu ni impamvu hano tugomba guhagarara munsi y'iri tara kugira ngo tubanze tuverifiye neza iburyo n'ibumoso ko gari ya moshi itarimo iraza, ubundi tukabona kwambukiranya umuhanda. Ikibazo cya 17. Mpagaze mu murongo wo guhagarara umwanya muto. Murebe neza mu ifoto, harimo icyapa cya stop, harimo n'ikindi cyapa kivuga yuko kiriya turakizi two tumaze gukibona kivuga yuko gukatira iburyo bitemewe. Rero nimba mpagaze mu murongo wo guhagarara umwanya muto, A. Nshobora gukata iburyo. B. Nshobora gukata ibumoso. C. Nshobora gukata ibumoso cyangwa iburyo. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri ni A. Nshobora gukata ibumoso. Impamvu nshobora gukata ibumoso ni uko iburyo ho bitemewe, twamaze kubona icyapa kibitubuza. Ikibazo cya 18. Ndashaka gukata ibumoso, imodoka y'icyatsi yaje irahagarara. Ninde ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere? Hari imodoka y'icyatsi yaje irahagarara, ariko nanjye ndi hano muri uno muhanda hano inyuma ya zebra crossing, ndashaka gukata ibumoso. Ninde rero hagati yanjye n'iyo modoka y'icyatsi ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere? Ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere. B. Imodoka y'icyatsi ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere. C. Kwembi nta burenganzira bwo gutambuka mbere, gusa tugomba gutambukana ubwitonzi. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni B. Imodoka y'icyatsi ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere. Hano impamvu iriya modoka ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere, mubanze mwitegereze neza mu ifoto. Nta cyapa gihari, nta mupolisi uhari cyangwa se umukozi ufite ububasha uhari, ndetse nta n'ibimenyetso bimurika cyangwa feruje bihari. Iyo ibyo byose bitatu bidahari rero, hahita hakurikizwa itegeko ry'iburyo ryo gutambuka mbere. Iryo tegeko rivuga yuko iyo mugeze mu muhanda utarimo ibyo bintu bitatu, utarimo umupolisi, n'urimo feruje, n'urimo n'ibyapa, icyo gihe ureka abaturutse iburyo bwawe bakabanza bagarengana cyangwa se bagatambuka, hanyuma nawe ukabona kugenda bamaze kurenga. Ikibazo cya 19. Fite uburenganzira bwo gutambuka muri iri sangano. Mwitegereze neza mu ifoto, njyewe ndi hano hino, iriya sangano hirya hari indi modoka, hano iburyo bw'uyu muhanda naho hari undi, ubwo se njyewe hano ndi mfite uburenganzira bwo gutambuka muri iri sangano? A. Yego, niba ukata ibumoso. B. Oya, niba ukata iburyo. C. Yego, bitewe n'aho ugana. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Gisubizo cy'ukuri ni C. Yego, bitewe n'aho ugana. Ntacyapa na kimwe kikubuza gukatira cyangwa se kujya aho ariho hose waba ushaka kujya. Ikibazo cya 20. Ndi ku muvuduko wa kilometero 20 mu isaha.
nshobora gukomeza muri ibisangano by'umuhanda. Mwitegereze neza mu ifoto. Mu isangano ry'umuhanda ariko ndi kwibaza ngo nimba ndi ku muvuduko wa kilometero 20 nsabwo ndi kugenda gahoro. Ese mfite uburenganzira bwo gukomeza ngana mu isangano. Murebe dufite feruje hano iriho kutwereka yuko yamaze gucana ku bakomeza umuhanda bitemewe gukomeza kubera ko harimo umutuku ku bakati bumoso. Naho baratubwira yuko batemewe kubera ko hamaze kuzamo umutuku ku bakati buryo. Naho bamaze kuduha integuza yuko umutuku ugiye kuza kira kimezo cy'umuhondo nakivuga ko utemewe kukirenga kurenga umurongo wo guhagararamo akanya gato. Wamaze kujyaho nubwo ushobora guhita ukomeza ariko nimba wamaze kukibona mbere icyo gihe nabyibuze kutemerewe kurenga uwo murongo wo guhagararamo umwanya muto cyangwa se n'icyo kimenyetso ngo kitemerewe kukirenga. None ndi kwibaza ngo ko ndi ku muvuduko kilometero 20 mu isaha nshobora gukomeza muri iri sangano ry'umuhanda muri make sindi kwihuta. A. Oya, ntabwo wakomeza. B. Ego, nshobora gukata iburyo. B. Ego, nshobora gukata ibumoso cyangwa iburyo. D. Yego, nshobora gukata ibumoso. Igisubizo ni oya. Wari kuba ubyemerewe iyo uri ku muvuduko mwinshi uri muri ihuta ku buryo guhagarara byateza icyago cyangwa se impanuka. Kubera ko uri amuhondo iyo urimo ukaba urimo uraza w'ubutumwa no kwamaze kuhagera icyo gihe urakomeza ukagenda ariko niba uri kugenda gahoro kubera ko umutuku uba ugiye kuza icyo gihe urahagarara ugategereza ko umutuku uvamo ukabona gukomeza. Murakoze rero turabashimiye. Yari test ya 18. Mbibutsa yuko hano munsi muri description harimo link irimo ikizami nawe ushobora gukora system ikagukosora ikaguha amanota. Naho ubutaha ciao ciao.